rubanda ntibakakushye kubana biruta byose. Pour ton corps ne veut pas l'or dans son écran avec la lune pour bannière. Et j'ai compté kobetanga na bambandanga kopanzite nawe lase bolingo yanga na deli. Musa nimevumilia sana boyaki kotosa toli oyo opesaki ngai motema se kobeta mpona mona ye lelo nakei kokuta ye epai ya tete na sura yangu imebadilika. Impara twarakoranye ariko uzababaze urugendo ni rurerure rw'imyaka kwanjye kugira ngo namamare. Acuruzaga brochette, najyaga kugura ihene nkazibaga. Ako kantu narakamenye numva niriwe nsa n'ihene yambitswe ikiziriko gishyashya. The Choice Live mbahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Nitwa Moses Iradukunda. Hanyuma mukurikira imbuga nkoranyambaga za The Choice Live zose, Instagram, Facebook na Twitter. Izo mbuga zose turazikoresha. Amazina yanjye rero Moses Iradukunda ni nawe wandika ku mbuga nkoranyambaga zose, hanyuma ukambona ukankurikira. Ikiganiro ubu ngubu niko tugitangiye. Imbere yanyu muri kubona umusaza amaze imyaka irenga 50 hano mu muziki wo mu Rwanda, ari naho tuza kuza guhera Makanyaga Abdul. Tugwaye ikaze mu kiganiro. Murakoze rwose. Yego, ngira ngo tugiye no kuganira cyane cyane duturuke mu myaka 50 maze mu muziki inarenga. Haryo ubwo harenzeho ingahe? 50 kuko natangiye umuziki 67 na karindwi. Yego, mfite 53. Ni imyaka myinshi, ndetse harimo abagukunda muri iki gihe watangiriye rimwe umuziki n'igihe ababyeyi babo bavukaga. Kugira ngo wenda dusubire inyuma kuri experience yo gutangira umuziki kwa Makanyaga, icyo gihe uko byari bimeze, kugira ngo uvuge uti abandi barahinga, abandi n'abarimu, abandi n'abadokiteri, ariko ngewe ngiye gutangira nkora umuziki. Nanjye sinabuze gukora nk'ibyo kuko umuziki sinawukoze ngira ngo niwe ugomba kumbeshaho. Umuziki nawukoze ari ukukunda kugira ngo ngukunde, mbese numva ari ishema kuririmba gusa ndirimbira nka mugenzi wanjye nkamushimisha. Numvaga ari byiza, ntabitezemo amafaranga kuko nari mfite indi myuga nakoraga. Icyo gihe ubwo wakoraga iki gitaramo? Icyo gihe naracuruzaga bona nacuruzaga brochette. Najyaga kugura ihene nkazibaga. Mfite icyokezo kuri Devinier ndetse no kuri Caferio na hano ku mugabo bitaga Mushyoma. Nari mfite ibyokezo 3. Ubwo ibyo kuba mucoma ubwo ariko baranezicomera babyikorera gase? Nari mfite abana babikora. Ngiye nkajya kugira ngo mbone ukuntu nzenguruka ndebe uko barimo gukora, kandi twazengurukaga n'amaguru. Urumva ko byakorwaga nimugoroba. Gufata umwanzuro rero kwinjira mu muziki muri iyo myaka nyine icyo gihe. Gufata umwanzuro umuziki nawo ukunze nkiri umwana muto cyane. Papa yari afite phonographe. Bashyiragaho amadiske ifite yitwe kigonde gutyo bagashyiramo n'agashinge kakubita kuri diske y'ituruna. Noneho ikaririmba. Icyo gihe abantu benshi bari bazifite bagakunda nkabona barishima bumva umuziki w'umuntu, bakaba ndetse bamwe bagakoreshaga n'umunsi mukuru mu rugo bakabyina rwose, ukabona mu rugo abantu barateranye barabyina. Noneho mbikunda nkiri umwana, ariko nkakunda cyane cyane hari abacuranzi nakundaga cyane. Hari umucuranzi nakundaga witwaga Wendo Kolosoyi, umunyekongo waririmbye Marie Louise, indirimbo yitwa Marie Louise. N'uwitwa Jean Bosco Mwenda, mwenye shingo la upanga. Niko yitwaga. Abo bantu babiri nibo batumye nkunda muzika.
ndi umwana muto niga garidiyene i Bujumbura kuko papa yakoreraga abazungu yaje kuva ino hano ajya gukorera abazungu i Bujumbura bari bafite kampani ishyira amashanyarazi ku mihanda kugera no mu mazu y'abazungu nuko ubwo rimwe papa amfata nkajya mubwira ko nkunda uwo mugabo cyane ndetse buri munsi naba nishimye bakanshyiriraho ako karirimbo bakanshyiriraho uturirimbo twe noneho igihe kimwe aza kuza noneho Wendo ubwe aza kuva muri Congo aza kuza i Bujumbura aje gusura i Bujumbura nabonye ukuntu abantu bahuruye nabo umujyi warahuru abantu barahuriye abantu bayoberwa umuntu waje uwo ari we umujyi warahuru kugeza ubwo boherezaga polisi iza mbese kugira umutekano aho ngaho gucunga umutekano wowe Wendo nanjye nkifuza ukuntu nzamubona nkumva ntazi ukuntu nzamubona papa arambwira ati nzamukwereka uwo munsi arara muri Pagidas acuranga muri hoteli yitwaga Pagidas acurangira abantu bari bakomeye bafite agatubu noneho bukeye aza kujya muri cercle sportif i Bujumbura noneho aza papa amfata akaboko aza kunjyanamo ubwo gihe no mwabaga Bujumbura aragenda ati ngwino urebe inshuti yawe ukunda amfata akaboko ndinjira nifite imyaka 5 ati ngwino urebe ndagenda kugira ngo yinjire Wendo Colosso yinjire muri iyo nzu byabaye n'ikibazo kuko kwinjira abantu bamubuzaga kwinjira abantu benshi cyane noneho hageze kuri podium agiye gutangira gucuranga noneho bibaye ibindi abadamu bakambura imikenyero bakagenda kujya kumutwikira ndeba burya ageze aho abantu barakomeza barakumakumira noneho haza gutangira kuririmba yararirimbye mbanza n'abantu batarumvise n'indirimbo yaririmbaga batangira gusara abantu bararirimba barabyina kandi acuranga gitari imwe afite mugenzi umuntu wamukumangiraga utuntu tw'uduti nino tugunda twitwaga mukwasa bon araririmba tubona ukuntu abantu bishimye inzu yari yuzuye abantu babuze aho bicara abandi baheze hanze arangije arataha mbwira papa ndambwira nanjye ndashaka kuziga gucuranga aranseka bukeye nta minsi yaciyeho aragenda ngurira ka harmonica gatoya nkajya nkavuza gutya ku munwa ngeze aho nza kugata iby'ubwana bw'umuntu aharara akantu akaza kugata amahirwe make reka mbyihutishe umubyeyi papa aza kwitaba Imana nta n'umwaka ushize ukibimubwira ko ufite inyota yo kumuhanzi wumva aza kwitaba Imana hari ubwo mbanza hari amaze gucaho nk'imyaka 2 cyangwa 3 ubwo mama atugarura mu Rwanda urumva ko iby'umuziki hano mu Rwanda twagiye kuba ahantu mu giturage ariko ntabwo cyari igiturage kibi muri Rutongo muri Rulindo bon ibya gitari biba birashize by'amafono biba birashize bwahindutse ukundi ariko nkabikunda ntangira kwiga ubwo nari maze kugera muri navuye Bujumbura namaze kugera mu wa 2 no papa yitabye wa primaire nuko ndaza nagera ku ishuri abandi bana baba batangiye kuririmba nkajya nkosora umwana uririmbye niyo yari apfa kuririmba indirimbo yari yose ngiye nkafata yanjye nkaririmba sinari nzi Kinyarwanda nkabaririmbira indirimbo z'Igiswahili nkabaririmbira izo ndirimbo zaba Wendo nkazisubiramo ntazizi neza no kuzivuga icyo bavugaga mu ishuri bakaba bazi ko nkunda kuririmba cyane noneho hakajya ubwo ndiga
kugeza ubwo twaje mama yaje gusa kubona ko ibi bikomeye cyane, twari tumazeho nk'imyaka 4. Mama abona ko bikomeye, aravuga ati aba bana bamenyereye ikizungu, iyi giturage ndabona kiba Rulindo ubuzima bukomeye ubwo niho mwaba tuzi Kigali, turi Kigali. Ubwo icyo gihe nigaga nakomeje amashuri ku Kicukiro, hariya mu ishuri ry'imyuga niga. Ntabwo nizeye imyaka myinshi, byarangoye cyane, niga imyaka 2 gusa, nayo uwa kabiri sinaburangije neza. ubu niba bibuka hari mu mwaka mbanza ari muri za 60, 61. Ubwo ngubwo turicara, mama aravuga ati ni ukuba i Kigali. Araza akora ibishoboka byose, araza yinjira mu bayobozi, yaka ibyangombwa. Hano ibibanza muri Biryogo kwari ugusaba, turasaba ikibanza, mama arubaka, turamufasha, twari abana batoya, inzu natwe tugashyiraho umuganda wacu, inzu iraboneka, tubona tugiye mu nzu yacu muri Kigali. Imibereho, urumva ko imibereho tugiye twabanje gucuruza n'amabombo, ducuruza n'amasigara, ducuruza iki byose. ubwo mucuruza mukiri abana bato mwese mugahaguruka mu rugo tugafata isigara tukagenda tukarangura nk'amapaki y'isigara ngahe, tugacuruza, amafaranga akaboneka afite agaciro. Icyo gihe ifaranga ryagiraga agaciro kuko n'ibyo kurya byari bihendutse, tukabona icyo turya, tubona tumenyereye ikizungu. Bigeze ubwo noneho mfata gahunda yo gucuruza inyama, ariko bitewe n'abasaza bankundaga, kuko baba barambonaga bakankunda, kuko narubahaga cyane. Nta umusaza uko nabonaga ameze kose yarampamagaraga ati ngwino umfashe, nkagenda nkamufasha. Abasaza bati reka tukwereke, banyereka uburyo bacuruza amatungo, tukajya mu Bugesera n'amaguru tugacuruza. Ariko mukuru wanjye akaba yarakoraga mu bazungu, yakoraga ku muzungu bitaga administrateur de clerc, afite radiyo. Iyo radiyo nkajya numvamo indirimbo zo muri Tanzania, izo muri Kenya, nkajya nziririmba nanjye, nkajya nkazisubiramo uko baziririmbaga, ziriya za twist, nkaziririmba, ndetse n'iza ba Damo Salvatore nkabijyamo nkabiririmba, kuko agafaransa numvaga gakeya, ntabwo byari nkakagenderaho buke buke, nkaririmba pe, niberaho. Ubwo nibwo namenyeye akazi ko gushaka uburyo bwo gukora kotsa brochette, ubwo mbitojwe n'abasaza. Ubwo ndagenda fata bar de vinière, fata bar Caferio, fata bar yo kwa umusaza bitaga Musyo, umugabo bitaga Mushyoma, yari ataraba n'umusaza. Brochette ubwo nkabaga nk'ihene nk'ebyiri, nkazikeba, hakaba hari abasore bamfasha, byagera nimugoroba tukagenda aho hose hagacanwa, noneho nkasiga abotsa hano, nkasiga abotsa hariya, noneho nkajya ngenda nzunguruka, ngenda ndeba uko akazi bifashe. Ngiye kubona mbona ifaranga, noneho ubwo nsimbukire rero aho niho natangiye kubona muzika. Noneho hariya kuri Saint Andre hari umupadiri bitaga Grendre, aza kugura ibyuma bya muzika, kuko yari yaranaguze na gitari, aziha abanyeshuri bamwe na bamwe, ndetse barimo uwitwa Ngabo y'Isonga, umukuru wa Ngabo nziza Augustin, uririmba Ansira. Agenda abaha gitari zo gutahana, izi acoustique. Noneho rimwe nza gusanga umwana arimo aracuranga gitari
ubu ni mukuru nawe arashaje ariko icyo gihe yari muto kuri njyewe arimo gucuranga gitari nkaba naragenda uwo mupadiri igihe agira orchestre Les Copains hari ikibazo ngewe nagize mu mutima yangaje abacuranzi bakomeye cyane bari bazi gitari barimo ise w'umusore wacurangaga ino hano witwa Sly cyangwa Patrick Buta ise bari baramukuye we yakoraga i Buganda ariko baza kumuzana ari umunyekongo azana n'abandi banyekongo baza bajya hariya muri Saint André noneho bakajya bakora ibitaramo bagakora ibitaramo rimwe na rimwe kuwa gatandatu noneho rimwe njya kurunguruka ndungurutse nsanga barimo baracuranga indirimbo uko uyumva kuri radiyo niko barimo kuyicuranga ndavuga ntabwo bishoboka abantu batatu gitari 3 na saxophone n'ingoma ivuzwa n'ibirenge numva navuga nti uyu ni umuziki nanjye ngomba kuzakurikirana ubwo ikibatsi gitangira ubwo mba ntangiye gutekereza umuziki nibwo rero nasangaga uwo mwana arimo gucuranga nawe acuranga gitari kuri izo gitari abanyeshuri bari bacumbitse iwabo bazisigaga aho ngaho noneho bajya kwiga noneho agafata gitari uwo mwana agacuranga numva azi utuntu duke tw'amanota najyaga numva ku ishuri batwigishaga do re mi fa sol la si do si la sol fa mi re do numva atangiye gufata accord cyo bita accord sinzi uko nayiba accord de triade sinzi uko nabyita accord y'amajwi atatu accord y'amajwi atatu hariyo do kuri do ukumva do mi sol do ako kantu numva ndagafashe najyaga numva abaregera gitari abaregera bagakora numva nawe arakazi ndambwira nyereka ako kantu akanyeretse ndamufata umwana ndamufata urakoze cyane mujyana ahantu mugurira ka cyayi n'icyapati umwana arari ati buri teka nzajya nza kukwereka bajya kwiga abo banyeshuri mu gitondo bagafata gitara akayizana iwanjye akanyereka saa sita ataha nkamurebera 10 ryaguraga icyayi na capati uhaga amafaranga 10 yo kumushimira ko yakoze ubwo atangira kunyereka uturirimbo yarazi tan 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 tararara dararara tara mbona ntangiye kuducuranga indi tara ta ta tara tara ta ta tara tara ta ta tara tararara ta tararara ta tararara tarirarara tararara ako kantu nako kantu narakamenye numva niriwe nsa n'ihene yambitswe ikiziriko gishyashya ndavuga nti gitari nayimenye nzabona ukuntu nabona gitari none unge nyirarana uwo mwana sinzi ukuntu yazungurutse tuza kubonana n'umugabo bitaga Ngamije Sefu ati mfite gitari ishaje nawe yanyigishaga gitari ati mfite gitari ishaje niba uyishaka mpa amafaranga nyiguhe ndibuka ko namuhaye amafaranga 600 gitari ya mbere waguze wayiguze amafaranga 600 y'u Rwanda yari yarakoze imigozi kubona imigozi byabaga ari ikibazo imigozi ya gitari ntaho yacuruzwaga ariko nkagenda nkazenguruka nagera kuri uyu akampa umugozi umwe nubwo ndavuga muri babandi bacuranga muri Saint André akaza kanzanira akagozi harimo umusore bitaga Araujo Jean yarankundaga cyane yari umuntu wari waraturutse iriya nawe za Bukavu noneho akavuga ko dusa noneho abari we
akanzanira utugozi, ubonetse aho mbonye akagozi nkakagura, ako mbonye akagozi nkakagura, ibuze nkashyiramo imigozi ya frein y'igare, nkafata umugozi w'igare nkakuramo wa mugozi nkashyira, nkapfa guhomaho, nkapfa gukubita kuri gitari nkacuranga. Ariko uko nakabibayemo, umuntu witwa Ngamije, umuntu witwa Habineza Shabani, umusaza witwa Habineza Shabani, bakajya banyigisha, n'uwo mugabo n'uwo musore witwa Araujo Jean. Wa mwana maze kugera mu rwego, noneho nari maze kugera mu rwego nanjye murusha, kuko ngiye nagiye nigishwa n'abantu bari hejuru. Ubwo ariko nkajya muyegereza, akaza nk'ubu mu rugo tugakora akantu k'agataramo, akazana gitari, nanjye iyo gitari naguze, tugakora akantu k'agataramo mu rugo, tugafata amakaziye ya Primus ya kera y'ibibaho, tukayakora mu rugo, noneho tugashyiraho ibirago hejuru n'amahema, wabonaga n'amahema ukagirika hejuru, noneho uwo munsi tugahagarara hejuru tukaririmba. Noneho yabaga ari stage mwikoreye, twikoreye hazaga abantu, hari abazaga bagatanga 50, hari abazaga bagatanga na 20, hari abazaga bagatanga 10, tukaririmba indirimbo. Amafaranga ya mbere yo kutangira gusarura ku muziki watangiye kuyarya n'ubundi gukorera mu rugo, mbona amafaranga ngahese nangahese yabaga arangaye nka 300 200, ariko kuko nacuranze nkumva gusa biranshimishije. Noneho uko nakabayeho rero muri ubwo buryo, ntikorera n'akazi kanjye ko kotsa brochette, ku buryo naje nashatse n'umudamu. Icyo gihe turashaka umudamu, turabyara, abana ni bakuru. Noneho uriya Condo Gedeon, noneho reka mbihere ku ntangiro. Umupadiri Grendre aza gukora ibishoboka byose, agiye kugenda afata orchestre. Ubwo habaga zingahe icyo gihe? Orchestre zabagaho, hari yitwaga Rock and Jazz, habagaho Rwanda Jazz, habagaho African Jazz. Ariko izo orchestre zari iyo orchestre ni ya izo zari za kera, ndetse n'iyo Le Copintaraza bayivugirizaga trompete gusa n'ingoma y'igiti, bakubitaho gutya n'utundi tugoma bakubita badondaguraho. Nibyo twitwaga orchestre. Noneho yitwa Rwanda Jazz, ho bacurangaga accordion, bicurangiraga accordion n'ingoma n'utwo tugoma n'ibyo bigoma byo gukubita. Izo orchestre zabagaho. Ariko iyo Les Copains niyo yaje Padiri Grandera yayiguriye ibyuma ibi bya muzika y'ubu. Niyo orchestre yabanje gucuranga ibyuma bya muzika ya mbere hano mu Rwanda. Niyo orchestre nyine yatumye niga na muzika ngewe. Noneho yo Grandera agiye gutaha, afata orchestre ayigurishiriza ka Kigali. Ariko icyo gihe muri ko ayigurisha muri ka Kigali, Le Copain imaze kubaho, hatangiye kuza utuntu tumeze nka orchestre duto. Nk'iyo ni yitwa Ibyanira by'Ibukonya. Haza na Salus Populi, ubwo haza kuzana za Les Citadins, haza gutyo orchestre duto. Biza kugeza ubwo haza n'impara, haza za Sora, ariko byaje nyuma yuko iyo orchestre Le Copain ibanza kubaho. Ese abantu bose baracangamuka, batangira gukora umuziki. Noneho uwo mupadiri agiye kugenda, orchestre ayigurishiriza ka Kigali, kuko iyo orchestre Le Copain yacurangaga indirimbo zose. Niyo habaga haje abashyitsi, niyo yaracurangaga abantu bakabyina, kuko biganaga indirimbo zo muri Kongo, kandi zuko indirimbo zo muri Kongo nizo zari zifite success, bakazigana bakabishobora. Bagafata indirimbo z'abazungu z'Iburayi bakazigana, ukumva barazishoboye.
noneho ka Kigali irayigura kubera izo mpamvu kuko nibo bakoraga concert abantu bose bakabona kuko abantu bishimye nka concert zo hanze. Noneho nibwo amaze ka Kigali maze kugura iyo orchestre, abakongomani bari barimo benshi baritahira. Baravuga ngo ntibashobora kujya gucuranga ngo baramenyereye gucuranga na padiri ngo none ngo bajye gucuranga n'abasirikare, ntabwo babishoboye, baritahira. None icyo gihe uyu Condo Gedeon akaba yari muri iyo orchestre n'uwitwaga Sezibera Celestin ndetse n'undi baza kumpamagara kuko bazi yuko nzi gitari kandi nzi kuririmba nubwo ntayizi neza. Barampamagara basanga mu rugo iwacu hariya mu Biryogo, barambwira bati twabuze abaririmbyi, wazaje ukagerageza tukareba ko umenye nibura kuririmba nkeya, ko izindi hariya dufite chef d'orchestre bajya babikwigisha dufite buke ntisawa tugende. Njya gukora mbese ni nk'ikizamini nagiye gukora, ngezeyo nsanga umujida chef komanda wa compagnie musique aricaye, aba chef d'orchestre bose baricaye, bati turagira ngo tukugerageze turebe. Icyo gihe ubwo hari haje n'abayobozi mu nzego za leta? Ni mu ka Kigali gusa, ni mu basirikare tu, urumva ni compagnie musique gusa yari ihari, nta bandi bayobozi bari bahari. Ariko iyo compagnie niyo yari igihugu? Ni yari compagnie musique nyine ya ka Kigali. Nuko uwo muzungu baratangira bacomeka ibyuma, bati ngaho tangira uturirimbire indirimbo zawe wumva waririmba. Ubwo ndirimba indirimbo Inshallah ya Adamo Salvatore. Wakabiseho gato nakumva uko watangiye icyo gihe. Icyo gihe nagiye ngira gucyane. J'ai vu le rien dans son écran avec la lune pour bannière et j'ai compté en éclatant chanter au monde sans lumière. Et quand j'ai vu Jérusalem, Coquelicot sur un rocher, j'ai entendu ce requiem. Lorsque sur lui je me suis penché, ne vois-tu pas, humble chapelle, toi qui murmurais paix sur la terre, que les oiseaux cachent leurs ailes, ce lettre de feu, danger, frontière. Les chemins mènent à la fontaine, tu voudras bien remplir ton seau. Arrête-toi, Marie-Madeleine, pour ton corps ne veut pas l'eau. Inch'Allah, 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 Inch'Allah. Nuko nguko namaze kuzibagirwa, sinkikunda kuzikoresha cyane, ni za kera cyane. Mbase maze kuyikora nkora iyitwa Delia, kuko sinashoboraga kwicuranga, narababwiye barancurangira na Delia ya Grand Maquisard.
kuko narayikundaga cyane yaririmbaga ngo naboyaki koto satoli oyo opesaki ngai lelo namoni pasi maria kobetanga na bambandanga kopanzi te nawela se bolingo yanga na deli motema se kobeta mpo namona ye lelo nakei kokuta ye epai ya tete ayo yari ya Grand Maquisard ni za kera ndirimba Musa nimevumilia sana pigwa kama mini punda na sura yangu imebadilika kwa ngumi zako za kila siku Musa pole kweli Musa uliponioa nilikuwa na afya nzuri izo mbese ni uko sinkibuka amagambo yazo cyane nkora ibyo nkoze izo umuzungu nakoze nk'indirimbo nk'eshanu naririmbye na Le Pénitencier ya Johnny Hallyday maze kuziririmba umuzungu arababwira ati ati uyu muntu muramwumva ni umuririmbyi mwiza ati afite ijwi aririmba ati rwose urasanga ari umuntu ukurikiye ati bisigaye ibyo atazi muzajya mumwereka kuko nta experience afite basi kuko barabikora bati uzicare hano uzajya uza twitoze hamwe hanyuma tuzareba uko bizagenda ngiye mu muziki ntangiye aho mu mezi nk'abiri tujya gucuranga i Butare ducurangira muri hoteli bita Foko ndaririmba abantu barankunda abantu baranyishimira mbese bigeze aho haza kuza umunsi mukuru w'ingabo wabaga ku itariki 26 z'ukwa 10 turirimbira hano kuri aeroport ndirimbye abantu barishima cyane mbona abantu bose barishimye gusa icyo gihe wari uririmbiye abantu bakomeye cyane icyo gihe yari guverinoma yose yabaga ihari ubwo ngubwo uvuye ku kuba waricururizaga inyama uvuye yose uraje noneho utangiye kugera imbere y'abayobozi mu gihugu noneho barambwira bati ubwo tuje umunsi ikiruhuko kirangiye tugiye muri repetition haza kuza abayoboraga messe y'aba officier bati uyu muririmbyi ese bimeze bite yego ngira ngo twari dukomeje n'ubundi wari uri kumbwira uko amateka reka tubone naho nuko ubwo abayobozi ba orchestre barambwira bati ejo mu gitondo urupapuro rwavuye muri messe ruvuga yuko bashobora kujya kurebera ahantu bakubonera akazi ni sawa ubwo bampa agapapuro bukeye barambwira ati ujye muri Camp Kigali hariya muri base ya Camp Kigali utangiye ako gapapuro baguha akazi ndagenda ndagatanga kuko nkihagera bati ngwino tangira akazi ngo baguha akazi ko gukora iki debosolage ni ukugorora imodoka akazi ko kugorora imodoka kuko nari mfite akantu gakeya nize kubyerekeranye na ajustage no mbese no gukora icyuma gutunganya ibyuma nari narabyize rero ku Kicukiro ho gato urumva ko nari mfite umwaka umwe wa kabiri niga uburyo bajusta ibyuma barabima bati kora ako kazi ndakora mu mezi 6 kuko nari nahasanze abandi bakozi babikora nari maze kubimenyera neza maze kujya ngorora imodoka abantu bose bagatinya bakabishima ubwo urumva ko nabonye akazi kubera umuziki ariko ayo mafaranga twabonaga muri concert
ntabwo yari amafaranga ashobora kuza ngo agutunge ukwezi cyangwa ngo urekere aho, ngo urumva ko bampaye akazi kugira ngo tujye dukora uwo muziki ariko mfite akandi kazi. ubwo noneho wasaga naho ugiye gukorera hafi ahubwo igihugu kuko wageze mu gisirikare. nkora akazi ko kugurura imodoka muri bazi ndetse nigiramo na mekanike, nkajya ngenda kuko habagamo ishuri rya mekanike, abasirikare bavagamo kwiga, nanjye nkagenda nkafata amakaye nkandika, nkafata note nkazitahana, nkagenda bwacya mu gitondo twaba turi nko mu biruhuko turuhutse nka saa sita, nkareba nk'umukanishi ubizi nkamubwira akansobanurira neza. navuye mu zina mekanike rwose. reka twihute tugere ku gihe noneho cyo gukora indirimbo ya mbere. indirimbo ya mbere rero ubwo muri Les Copains urumva ko twagombaga gukora indirimbo kugira ngo tugire indirimbo tuzaririmba. twatangiye gukora indirimbo yitwa Isabelle nkawugiye ute, Isabelle nkawugiye he, kugiye kwica amasezerano mu buryo ntakekaga. dukora iyo ndirimbo, dukora iyitwa Eliza Sheri ndagukunda pe nta wundi mwana nkunda. dukora ubwo noneho muzo nari nihimbiye ku bwanjye ku giti cyanjye, nari nahimbye indirimbo mu munsi nizahuzagarukiraho, umpoza amarira agiye kuzanyica, nishavu rigiye kuzantakure. ubwo dukora izo ngizo nizo twabanje kujyana kuri radiyo. ubwo indirimbo za mbere muzo nihimbiye dukora. uretse ko kera twajyaga dufatanya njyewe nawe tugakora indirimbo, niko kera byagendaga. nk'iyo Isabelle ugiye he nayihimbye ndi kumwe n'umusore witwaga Celestin Sezibera wavuzaga bass icyo gihe. noneho iyo ngiyo yitwa Eliza Sheri twayikoranye n'umugabo bita Semasaka François. kwamamara rero noneho kwamakanya Abdul bive noneho ubwo tugeze ku byari ngo twihute nyine urugendo ni rurerure kwanjye kugira ngo namamare. nahimbye indirimbo yita Rubanda ntibakakoshye, niyo ndirimbo yatumye namamara bwa mbere, kuko iyo ndirimbo nayikoze nanjye ubwanjye. ntabwo navuga ngo nayikoreye kanaka. nari ndyamye nijoro, imvura irimo kugwa hano iwanjye rwose, hano aha turi. ntabwo ari hano, ni hakurya aho nari ndi mu Biryogo. nza kurota inzozi, umuntu ambwira ngo ariko ngo Rubanda ntibakakoshye, ambwira gutyo. arimbwiye ndabibyukana mu gitondo, numva izo nzozi za Rubanda ntibakakoshye. noneho sinzi uko naje kwicara ku kazi nyine nkora muri baze nyine. imvura nanone iza kugwa saa 5, njya mu modoka njya kugama. noneho mbuze icyo nkora mu modoka, nari ndi ku kazi, mfata ikaramu, mfata rya jambo Rubanda ntibakakoshye, mbyandika gutyo tu, nshyiraho utundi tugambo. noneho ntangira gushakisha ijwi, ndi mu modoka ndi njyenyine mu mvura, kugira ngo gusa nimare ubunebwe. indirimbo sibwo nayikoze, mbona ibice bitatu. nje mu rugo, ntashye mu rugo, mfata gitari ngerageza kubishakishamo amanota nacuranga. ngiye kumva numva birahuye. mu gitondo noneho ubwo nkomerezaho nshakisha amagambo, amaze kuba ibice nka 5, mbanza ari 5 cyangwa niba ari 6. mbona ntangiye mu gihe nkiyitoza, umugabo witwa Shabani wari undi wanyigishaga gitari aza kugira haza umugabo witwa Twahirwa Theophile wabaga Ibyumba, aza kumuhamagara amubwira ati muze kuntahira inzu yanjye, mbese kuyitaha na orchestre ya Rita Jazz. turavuga tuti umusaza araza arambwira ati nyamuneka tuzaze umfashe
nubwo twari muri Les Copains ntabwo twakoranaga n'izindi groupe rwose. Ubwo turagenda tujya ibyumba turacuranga ncuranze indirimbo, iyo ndirimbo nyishyiramo nyuma mbona abantu barishimye barabyinnye. N'umunsi wo kujya kuyifata kuri radio nagiye njyanye izindi ndirimbo, tujyanye izindi ndirimbo, ngezeyo ncuranze uko nayo kayicurangaga ndimo kuyitoza kuko nari ntarayimenya neza. Umuntu witwa Oreste Sebujisho ngira ngo warimo muzi muzee wa wazee, uwo bitaga muzee wa wazee, na n'uwitwa Shinani Kabendera baza kumva iyo ndirimbo ukuntu nayicurangaga ndimo kuyiririmba, ndimo kwitoza mu gihe twari dutegereje kujya gushyira indirimbo kuri radio. Araza arambwira ati bana, ubwo twamaze gushyiraho izindi ndirimbo, arambwira ati hari akaririmbo waririmbaga k'ikinyarwanda wicaye munsi y'igiti hariya, ati nako gashyireho. Ndamubwira nti iyo ndirimbo ntabwo ndayimenya neza. Atoya ati pfa kuyishyiraho gutyo gusa, ati uzayizana wayimenye neza. Sawa, ndayicuranga indirimbo ngiye kumva, numva umunsi wo gupresenta indirimbo za zindi twajyanye ntibazishyizeho, ahubwo iyo ngiyo bariyo numva ariyo barimo gucishaho. Abantu barayikunda, mbona abantu barayikunze, abantu benshi barayishimira cyane. Aho niho natangiriye kuzamukira gukora indirimbo nanjye. ubwo iyo yari indirimbo yawe ndi umwe noneho. Abatayizi wenda fata iyo gitari kugira ngo nze kukubaza kuri remix yayo, ubanze ukubiteho gato kugira ngo umuntu wese ahite yibuka indirimbo yayo. Reka kumva have nyicurangire hano. Reka kumva amabwire wide kucyo nkubwira, ejo utazankoza isoni, hari wowe nari mfite. Rubanda ntibakakoshye, kubana biruta byose, Imana nayo ikaruta imanzi. Ni wowe muvandimwe, ni wowe niringi, ni wowe buzima bwanjye Imana yanyihereye. Rubanda ntibakakoshye, kubana biruta byose, Imana nayo ikaruta imanzi. Iyo ndirimbo yatumye wamamara cyane ndetse uza no kuza kuyikorera remix, ubwo wayikoranaga n'abahanzi bo muri Kina Music. Ndaza kuvuga ni iki kintu cyatumye wemera kongera gusubiramo ya ndirimbo kandi wenda ushobora kuba yari yaraguhaye byose ibyo wari uyitezemo, hanyuma uze no kuza kumbwira inshuro nyinshi wibona no mu bahanzi batoye, ubwo icyo ni be yacyo. Ariko tubanze tuvuge tuti ni iki cyatumye wemera kongera gusubiramo iyi ndirimbo? Cyatumye nongera nemera gusubira muri iyi ndirimbo, ubundi ikintu gikunzwe gihora cyifuzwa na buri wese. Kuko ukuntu nayiririmbye njyewe ubwanjye njyenyine, hari abandi baba bifuza bati reka tuyiririmbane, kandi ibyo bintu bibaho no muri groupe nyinshi. N'abadutanze muri muzika barabikora, si njye njyenyine wabikoze. Kubikora gutyo imaze gukorerwa remix kenshi cyane. No muri Les Copains yakorewe remix, no mu Irangira yakorewe remix, none ejo bundi yakorewe remix na Kina Music. Bon, burya iyo ushaka gukora ikintu cyiza wifatanya n'abandi. Burya iyo ufatanyije n'abandi mwumvikana, nta kintu cyiza nko gufatanya n'abandi. Burya nakoranye abo twarayikoranye, ariko ejo bundi tuyikorana Kina Music kandi birashimisha, hari benshi babyishimiye. Wenda hari abandi byabangamiye, ariko niko bigenda muri muzika ishobora guhinduka inshuro zirenga 100.
kwibona mu bahanzi bakiri batoya urumva wari ugiye gukorana n'abandi barusha n'imyaka myinshi ba Knowless ba Platini na TMC icyo gihe bari bakirimo ba Christopher n'abandi kubibonamo cyane no gukorana nabo byari bimeze bite kuri wowe? Erega nanjye ziriya nzira nazinyuzemo kandi gufatanya buri kintu cya mbere ugomba gufatanya n'abantu bakurusha ingufu. Erega bariya n'abana baracyandusha uko bicara bahimba muzika ntabwo ariko ngiye bishobora kumbaho. Ubu ndimo kugenda nkura. Bariya nizo ntege nizo ngufu zisigaye. Ziriya ngufu ejo bundi nizo nimara kwigendera bazajya bavuga ati twakoranye na papa kanaka. Ziriya nizo mbaraga z'ubu. Utisunze imbaraga ntabwo utisunze imbaraga ntabwo ntacyo wakwikorera wowe wenyine. Wigiye iki kuri Kina Music mu kukwegera ku kiragiye hari n'abantu bari bazi ko icyo nize cyane ni ibyo ngibyo nakubwiye rwose kwifatanya n'abanyangufu n'abakurusha intege nawe ugenderaho. Buri hari icyo byamariye bituma nkomeza gukunda umuziki kubera bariya abana. Hari abakuze batemera umuziki w'abakiri batoya bavuga bati bano bana no gupapira no kudumbadumba umazemo imyaka irenga 50. Generation nshya uyibona bona ari abahanga. Ni abahanga pe kuko ibyo bakora no hanze nibyo bakora. Wenda harimo abakigana abagishaka kwigana ariko ntacyo wamenye buryo utiganye. None se ibyo dukora byose turigana? Hari ibyo dukora tutigana? Ibyo nakubwiraga by'akazi ari akazi uriga. Iyo utiganye kanaka ntabwo wakora ibyawe. Ugize imana ukivumburira sawa ni sawa. Ariko mu gihe indirimbo ngewe mu buzima bwanjye nta ndirimbo ijya nsubiza inyuma ngo mvuge ngo indirimbo nimbi kuko uwayihimbye bwayo ubwe abayikunze. Kuki yayikunze? Ese ntafite amatwi we? Hari n'abandi baba bazikunze. Hari abandi baba bazikunze wenda wowe niba utayikunze. Si igitangaza abantu ntabwo bashobora guhuza ibitekerezo mu rukundo rw'indirimbo. Ntabwo bibaho. Kandi uretse n'urukundo rw'indirimbo ari ikintu cyose kiri ku isi ntabwo twese twagikunda kimwe. Ngiye nicyo gituma ngiye indirimbo iyo ari yo yose nyiha agaciro kayo. Niba idasebanya iyisebanya ngiye nyigaya kwisebanya. Niba itukana ivuga amagambo mabi ubwo sinyeme. Ariko niba ari indirimbo abantu bose bumva ukumva ejo n'abanyamakuru bose bayikunze bayishyizeho ngiye ninjye wajya kwanga iyo ndirimbo. Umunyamakuru abanyamakuru bose baba bazishyizeho rwose ubwo ngiye najya kwanga indirimbo. Hari abantu bashaka kwanariza indirimbo ibihangano kera n'icyo gihe wenda uraza kumbwira niba byarabagaho buri gihe umuntu buri gihe byabagaho. Ndakubwira impamvu byabagaho. Twajyaga kujyana n'indirimbo kuri radio wagombaga kubanza kwandika amagambo ukaza kujyana indirimbo ari amagambo yuzuye ukagenda ukabanza ukerekana. Hari umunsi baguhagaho kujya kwerekana gusoma indirimbo. Bamara gusoma indirimbo bakayijora bakakubwira bati iyi ndirimbo yawe hano ntabwo hameze neza, hano haravuga nabi, hano habangamira abandi. Ukabikuramo ukagenda ukabikosora ukabisubizaho bakareba basanga byamaze gutungana niho bakiraga indirimbo yawe. Kuko studio yari imwe yari Radio Rwanda. Ngewe rero ngewe indirimbo nanjye wa mugani indirimbo niba idasebanya ni burya indirimbo ntabwo dushobora kumva indirimbo kimwe. Ntabwo bishoboka. Hariyo wumva nziza ngiye nayumva nkavuga hapo sinyikunda. Ariko hariyo nanone dushobora guhurizaho twese tukayikunda. Ubundi nicyo dusaba. Hari abantu bigira navuga ngo inararibonye mu muziki nubwo baba batanabisobanukiwe bagatangira gutanga ibitekerezo cyane ku ndirimbo. Burya ni uburwayi ibyo ntabwo ntose wabuze inyombya kuyomba. Indirimbo aba ari indirimbo. Uwayihanze ntabwo aba yayihanze ayanze. Nawe afite amatwi, aba afite umutima, aba afite amatwi yumva.
indirimbo ni indirimbo ntabwo njye nta ndirimbo njye nsubiza inyuma ku bwanjye nawe niba ayigaya ni uburenganzira bwe sinamubuza uburenganzira bwe ariko njyewe kugaya indirimbo ngo nimbi no ibifite abantu bayikunze nshobora kuyigaya hari abantu 100 bayikunze ubwo se byaba bimaze iki ntacyo byaba bimaze. hanyuma wenda nagira ngo nambwire mwebwe mutangira umuziki ntibabitaga bubu kuko n'ubu ngubu hari igihe ujya kumva bati aba basore bariho ubu ngubu ibintu barimo baririmba mwebwe babafataga impamvu cyane kera muzika ntabwo yari nyinshi cyane indirimbo zari zihari nyinshi zari za gakondo nta ndirimbo za muzika zari nyinshi ariko hari abatwitaga basagihobe ngo turi basagihobe ngo ni basagihobe ngo bariya ni basagihobe hari abatwitaga batyo ariko ubu ageze bamwe bakiriho iyo abitekereje yumva ko atari byiza izina yaduhaga atari ryo yaragamije. biragira ngo wenda tunabijyanire rimwe n'ikindi kigezweho ubu abantu bose baba bavuga bati abantu bagereze ku gihe cyo kuririmba ibintu by'ibishegu cyane mwebwe mubyiruka abantu ntibashoboraga kuzimiza wenda ibintu bikumva n'abantu ukundi kuntu byabagaho ariko abacuranzi benshi bari batari bagera muri urwo rwego kandi urumva ko twajyaga kuri radiyo Rwanda bakakubwira bakareba amagambo urimo kuririmba uko ameze bakakubwira bati amagambo si sawa waripfaga kuririmbamo ikintu giteye isoni ntabwo babyemeraga washyiragamo ikintu gisebya umuntu ntabwo babyemeraga washyiragamo ijambo rivuguriza iryo ukaririmba nk'indirimbo ukabwira umuntu ko umukunda wagera hepfo ukaza kuvuga ngo kumwanga ukumva bivuguruje bya bindi bya mbere waririmbye bakugiraga inama bakakubwira ati genda urebe uko wabikora aha ngaha. Ibyo bishegu niba se hari ababikunda iyo batabikunda ntabwo byakumvikana ku maradiyo ndabeshya ntabwo ari ibishegu ubwo rero baririmbye bajimije niba udashaka kubyumva bireke hari ababikunze ubwo hari ababikunze bahari. namwe mu gihe cyanyu hari abaririmbaga nyine indirimbo zo gushimisha abantu gusa atari ngombwa ngo cyane ariko hakabaho n'iz'umubabaro habagaho n'iz'umubabaro njye ndibuka kera nigeze kumva indirimbo yashatse kuza kwamamara mu minsi mike indirimbo ivuga ngo embrassez-moi je ne dirai rien mon mari voyage loin n'ayez pas peur ne viendra pas personne même si l'on sonne je ne répondrai rien. urumva icyo kintu iyo ndirimbo nayumvise rimwe sinigeze kongera kuyumva kuri radiyo Rwanda urumva icyo yashakaga kuvuga basi n'ibyo ngibyo urumva rero nk'ibyo ngibyo ntabwo bakundaga indirimbo zirimo ibintu bivuga ibintu ibishego ntabwo babikundaga wumvaga noneho rero hari ushobora kuvuga akavuga ijambo rye akazimiza akarihisha icyo ashaka kuvuga abantu benshi ntibacyumve abantu benshi iyo ndirimbo abantu baba bayikunze nose kuki bayumvikanye ku maradiyo abantu bakagombye kumva ko ari igishegu ni abantu bayakira bakayishyiraho ejo bakongera bakayishyiraho ejo bundi bakongera bakayishyiraho niho bakagombye kumva ko ari ibishegu ni ukuvuga se ko batagira abantu bumva ibyo bintu ni ukuvuga ko ntacyo bitwaye. yego ubwo noneho wenda nkubaze nti Makanyaga imyaka 50 mu muziki ubu ngubu ngo ufite management icyo nacyo nagira ngo wenda tukiganireho hari abajyanama kuko bari hafi yawe bagufasha no mu muziki arahari
hari umujyanama mfite, mbese ni umuntu, ni manager wanjye, aba mu Butaliyani bamwita Fulgence. Nibwo bwa mbere ugize umuntu ugufasha mu muziki? Nibwo bwa mbere nabaho, nibwo bwa mbere, ni nayo mpamvu ndimo kwiga uko bimeze, ni nko kubyiga ndimo kureba, ndimo kubyiga amaherezo y'inzira ni mu nzu. Reka dutegereze, nta umenya icyo ufata urugendo utazi icyo muzahurira nacyo imbere. Ubundi se ubu nk'abahanzi baba bagezweho ubu bakurikirana abahanzi bagezweho, njye mu Rwanda, njye iyo numvishe gusa indirimbo y'umuhanzi njye numva mushimye. Kuvuga ngo nagiye kureba ngo umuhanzi ugezweho ngo ni kanaka, mu buzima bwanjye sinjya mbigira ibyo ngibyo. Impara twarakoranye, impara zagiye hejuru cyane, twarakoranye, ariko uzababaze, ntabwo navuga ngo aba nibo bageze yo, aba nibo njye umuhanzi, iyo aje ari umuhanzi njye mufata kimwe n'undi muhanzi. Abantu bavuga ngo kanaka yateye imbere, ntabumva, nta matwi yumva igihangano. Nawe wowe kuvuga ngo njyewe nateye imbere cyangwa se ngo njyewe ndarusha kanaka, ntabwo mu muzika njya mbyumvamo. Kuko twajyaga kumva ngo Johnny Hallyday ngo yakamejeje muri Amerika, wajya kumva Joe Dassin yakamejeje hariya, wajya kumva kanaka, byose ni bimwe, biterwa n'amatwi yumva. Amatwi yumva niyo yiyumvira ibyo yishakira.